Oya, mwita wa wundi muhoro. Ibiryo ushobora kubirya ukabigenderaho hafi y'icyumweru. Yego. Cyane rwose. Uramwumisha marayika. Wumva Ikintu ukimeze kirimo neza. kiryoshye. Noneho ni ugukora tekawe mu nda. Cyane. Umva, tubonereho kubwira Abanyarwanda, Abanyarwandakazi. Ubu naho kurya ibiryo byinshi bitaryoshye. Umumarayika. Warya duke twiza. Umumarayika uwo mureyo ari we uhagarariye abareyo mu gitsina gore hano mu Rwanda. Ngezemo n'imidani. Uhagarariye abareyo mu gitsina gore ku isi yose n'uhagarariye igitsina gore mu bakobwa Nyiragasazi mu Rwanda ba peri, murabona barushanyijwe guteka kandi bose batsinze. Aya manota si ayabo. Basuye Julia TV Show. Basuye Julia TV Show. None reba, batetse neza, ibintu byabo bimeze neza, kandi muramuzi ngo barafana gusa, ndetse no gufana gusa n'indi mirimo yo mu rugo barayishoboye. Hibutsa ko marayika akiri ku isoko. Ariko nawe uzi gukanda umuceri. Mwefo rero. Ukawukanda, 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 ugahita umera nk'ubugari, ugakoza muri ya sosi yawe. Hari ukuvunguka. Wawubonye? Arameze nk'imbwa imira ijisho. Nisebye nyabuhanga. Yesu we, zikutana amani. Ngo bagira gutya. Umuceri utetse neza rero kawukanda kandi mubyigije. Byananiye. Utukoza kuri hafi yawe. Kuko mkongomani wewe. Ah, shadera, ahubwo mwebwe ntabwo muze kurya umuceri. Ubundi dore ifi uyifata uko, wamara kuyifata uko ukayirundarunda, ukarundamo umuceri mo imbere, wamara kuyirundamo imbere. Ngwino tubyinire umugari. APR oye! Abakinnyi banjye nibatsinda nzabatekera ubugari nk'ubu ngubu n'ifi imeze nka kuriya. Twagiye. Umuceri. Ntabwo ndapfunda. Mbega ibiryo biryoshye! Shyiramo hano nyiragasabo. Mbega umuceri uryoshye! Urabona ubugari bwacu, urabona ko bumeze neza kabisa. Isosi nayo sinakubwira. Nyuma yo gufana. Wabibona? Burya abafana baba bazi no guteka bera akagera. Reka mbazanire amasahani, neza n'amasahani hano y'unoza w'umuceri. Wayibonye? Uri kubura iki se? Denda, urabona ubugari buraryoshye, marayika. Koko bana. Aho ukiyagukunze. Wowe yakwanze umujugunya akantu ke yari yakuye mu isafuriya. Isosi umufana wa APR yatetse. Uwareyo yatetse ubugari. Temere. Usanga n'ubu utaragira. Oya, arwana nabyo. Siya. Nanjye nkwiye gusoza. Siya, bon appétit. Nawe baramuha nyuma iyo basoje, babanza kumuha ahubwo kugira ngo adakamera Wabonye bishaka. ukuntu buryoshye? Wakarabye, chérie? Hano ni njye muntu ufite appétit. Batubera. Abantu mudakunda ubugari mubayeho gutya? Iyi fi kubera ukuntu isa, utayirishije ubugari wayirisha iki? Marayika, uri kubyumva gute? Turaje. Mbega umuceri ca marayika, ntabwo nari. Yewe, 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 yewe! Ca genda yicanira agabura pe. Genda wacana uragabura. Shagafi. Nshaka no kubiririmba wawe. Cyangwa umuceri uryoshye we n'isosi noneho bijyanye. Iki ni igiki, marayika? Iki ni igiki? Mbega ukuntu cyitamuye! Kucyitamuye. Garuka hano. Yo, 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 yo. Ngo genda TV Show uratwika. Sanjezi ko mama umurizo. DJ. Ni DJ. Umva, nangiye kuvugishwa wa. Sha, sinzongera kunywa inzoga, nzanirira. Mbega uburyohe bw'ifi we! Geranye n'agasazi uzi guteka we, ko muri kunyiba. Yesu Ngenda Kristo. TV show uratwika. Wari ukibusebya ewe no muhore. Shaba dufollowing kabisa. Ngo mukande subscribe Na like. Na Muri comment. comment mutubwire uwatetse neza. Noneho muri comment, Ari noneho Nyagasazi mureke mbabwire. watetse. Muri comment. Ari Nyagasazi watetse iyi samaki imeze gutya. Aha. Na Marayika watetse umuceri. Na Marayika watetse uyu muceri. Noneho abareyo mushyiremo imitima y'ubururu n'umweru. Uyu ni umuceri w'umunyarwanda. Abareyo bashyiremo imitima y'ubururu n'umweru. Ubururu gusa. Ubururu n'umweru. Ubururu n'umweru. Noneho APR bashyiremo umukara n'umweru, tureba benshi. Marayika ahita andusha comment. Nawe arabizi. Ariko hari abantu bakunda ifu, ntabwo bari bwihangane. Bari bushiduke bavuye kuri Reyo bagiye kuri APR. Ii. Umuntu ukunda ifi ntabwo yashyigikira Marayika kuri iyi fi. Ariko rero Marayika nubwo Reba hano we. Marayika nubwo nkwemera. Cameraman. Urumva ko nanjye ntabwo nagushyigikira ku muceri, ashyigikira ubugari. Oya, ifi biraryoshye, ifi ni uguca abana, ariko nawe nuko utariye ku muceri ngo wumve umuceri, nawe uranurira, uranurira pe. Uyu muceri banurira kuruta iyi fi n'ubugari. Mva, abantu bajya bakurikirana Baza kuri ino kurya channel noneho bayita mwumve. Julia Cooking, Julia TV Show. Byose ni ibyanjye. Noneho, Julia Cooking. Julia na Julia TV Show. Julia TV4. TV show, iyo uvuze TV4 ugira ngo ntugira amenyo. TV show. Cyangwa ubundi nta menyo arimo. Amenyo arimo ahubwo. Ntabwo ikibazo. Oya, ni ukuvugishwa. Kubera ino Kubera ino samaki. ngo ni TV4, arongeye na kare yavuze ngo ni TV4. Umurenganya mbere noneho yavugaga atarabi. Kamera we, cameraman. Ubu ngubu ari kubirya, urumva yakwihangana. Cameraman sha, n'umwana n'umugabo ntimwabibuka uri kurya iyi fi n'ubugari. Ahubwo nta wa mwana twamwibutse, yewe yewe yewe. Ninde? Aho twari. Yewe yamwitande wa undi muho. Ibiryo ushobora kubirya ukabigenderaho hafi nk'icyumweru. Yego. Cyane rwose. Bamwumisha Marayika. Wumva Ikintu ukimeze kirimo neza. kiryoshye. Noneho ni ugukora tekawe mu nda. Cyane. Umva, tubonereho kubwira Abanyarwanda, Abanyarwandakazi. Ubu nawe kurya ibiryo byinshi bitaryoshye. Umumarayika. Warya duke twiza. Umumarayika wo mureyo ari we uhagarariye abareyo mu gitsina gore hano mu Rwanda. Ngezemo n'imidani. Uhagarariye abareyo mu gitsina gore ku isi yose, n'uhagarariye igitsina gore mu bakobwa Nyiragasazi mu Rwanda ba APR. Murabona barushanyijwe guteka kandi bose batsinze. Aya manota si ayabo. Basuye Julia TV Show. Basuye Julia TV Show, none reba batetse neza, ibintu byabo bimeze neza, kandi muramuzi ngo barafana gusa, ndetse no gufana gusa n'indi mirimo yo mu rugo barayishoboye. Hibutsa ko Marayika akiri ku isoko. Ariko nawe uzi gukanda umuceri. Mefo rero. Nyiragasazi nawe umugabo yaragiye, umuntu wiyaminiye Yagiye, nawe wamujyanye. yaza. Muceceke. Julia TV Show, Julia TV Show yanyigishije guteka neza. Agiye Ubu kugaruka. umugabo wamutekera gutya. Agiye Agiye kugaruka. Oya, mbara umbwire. Yabageze. Umugabo wamutekera gutya akajya he? Nyine ubwo wabimenye, uzabona ntabwo azongera kugenda. Yagendaga kuko wari utaramenya guteka, ariko ubu wamenye cyane. Akora ibyo Marayika avuga. Umugabo utamutekeye neza arigendera akajya aho bamutekera neza. Marayika ni isebya ririmo. Isebya. Ntabwo ari isebanya. Harimo isebanya rishingiye ku bukeba. Ariko Marayika nakubwira umugabo we yitwa nde? Umugabo wanjye, umugabo wanjye bamwita Papa Murongi, ariko Yego. ntabwo ari Papa Mbyirire, Papa Murongi. Simba atarabyaye Murongi wacu. Yarabyaye rero, urumva ko Umva rero, umva mugabo wa Nyiragasazi rero, ugaruke dore yamenye guteka rwose. Ibyo bintu byabo byo kugenda umuti wamerezayo. N'umuhore pe. Turebe igikoni, igisiga kijya kiburira. Ntabwo kiburira, ntabwo. Igikona nicyo kiyiriye. Ariko se ubundi mwarimo mwasamiye mwese, ubundi se byari kuvamo? Mwe muretse gato mbereka akantu ngiye kuzana. Uragakina. Muretse gato, n'ubugari bwatuma. Ahita yicara ku ruhande, bakunda guhaguruka cyane. Ese nongera guhaguruka? Areke kudutesha pesa. Yihangane. Agiye kuzana ikintu. Njye mfite amatsiko. Ngiye kuzana ikimaraye. Agiye kuzana mitsingi. Ngiye kuzana byeri. Hari agakonje. Hari akantu twari twibagiwe buriya. Buriya iyo uri kurya ifi nk'iyi ngiyi iryoshye n'ubugari. Ebana, akongera karamanuka ukihanagura neza. Ubona ko nambaye n'ingofero y'abasaza ariko mu minsi Zori kujya wambaye ingofero bugira. Nicyo kikubwira umwami. Zori umwami we. Njye ndi umwamikazi. Marayika akaba umugore. Ariko si mugani waruhutse. Oya reka manze ndye. Buno bugari buraryoshye n'iyi fi. Gera Julia TV show bagabo yicano. Ndi mu macano hano muri iki gihugu ashobora kuba agabo. Dede yanjye naje n'abikarazo. Ibiryo ubiriye ugiye kujya. Uyanzinduye. Uzi ko ibiryo ubiriye ugiye kujya mu kibuga watsinda ibitego bingana na metero. Cyane ariko. Sha ibiryo amabwire na ya kipe ejo yarokirise nabi uyu mwaka. Sha iriya ibi biryo wanze yamenya gukina. Agufitiye yanjye ndakuzi. None si yanjye neza yijugunye ibuye mu gihuru ikibwejwe ni cy'ubuvuzi. Neyimutse ariko. Ku meza bahavugira ibintu byiza. Ameza bayavugiraho ibintu byiza. Neza ikipe yazanye irerero. Ntabwo tuyivugaho. Igo gasa. Ikipe yarokirise mu irerero ntabwo tuyivugaho. Ariko uri kuzamura abana nayo da. Mu magaju. Ariko de mutubabare twirire. Wowe uri umuyovu muri ino minsi nta kintu cyo kuvuga ufite. Nareka iritoma yawe turi kumva. Ariko muturekere mu. Ariko na Kiyovu nayo ni iyacu ntari ibyayo. Igo. Kiyovu urumva nta kintu yica nta n'icyo ikiza. Uzi ko wagira ngo wari unabizi. Wambaye icyatsi. Nanze kubatera ishyari. Ngiye kwambara umweru n'umukara mbona noneho ntago marayika bakira. Ngiye kwambara ubururu mbona genda kuki uri utambaye. Atamura wowe uri umusiporutifu. Yes. Hano uratwica umupira si uriya wawe ko. Ese kutawumaye. Arambara mu kanya. Genda wawe ngaho uratwisha. Ariko uranarya. Utamuzi. Nawe ni kwanga. Ni wowe twangunda se. Kwa kagasahani akagasahani nasizeho niko kari kumasa ko. Nani bwara ko ngani kari. Kari. Ambora n'umushuma ho. Uta. Niki? Uta tuzashyira ibyo ku isahane. Barayi. Tuzashyira ibyo ku isahane we na Nyagasazi. Turebe ujya cyane. Yego. Shira n'amafaranga y'amarushanwa. Ayo kunywa. Ayo kunywa nanjye namurusha. Mbega cana sha. Rero naze kurisha umuceri we. Umuceri urawufata ukagira gutya. Usa nk'unomba. Ukawukanda ukawukanda ugahita umera nk'ubugari. Ugakoza muri ya sosi yawe. Hari kuvunguka. Wawubonye? Arameze nk'imbwa imira ijisho. Anyisebye nyabuhanga. Yesu we. Zikutana amani. Ngo bagira gutya. Neza rero. Kawukanda. Utakoza kuri hafi yawe. Mimi uko mkongomani wewe. Sha ahubwo mwebwe ntabwo muze kurya umuceri. Muri zari ifi. Uyifata uko. Wamara kuyifata uko. Ukayirundarunda. Ukarundamo umuceri mo imbere. Umuceri ngo umeze gute? Ntabwo icyocere wanjye. Banjye nababwiye kugira ngo wenda ni imikino. Nyiragasazi. Waruvuze ngo ubwa bugari ngo bumeze gute? Na wacu nawe nibwo akijya ku muceri atubwira uko yumva bimeze. Umuceri uraryoshye se koko? Bakunzi banjye ntabwo mubizi nimuzi ko ntakunda umuceri. Uyu muceri w'uyu munsi uraryoshye kurusha ubu bugari. Nuko watetswe n'umumarayika. Ni ukuvuga ngo hano ikintu kiri kudomina cyane ni ifi n'umuceri. Cyane rwose. Baravuga ngo amagambo yashizeho. Ngo mukuremo password. Basi ko wamenye isosi wowe. Reba isosi dore iri kumanuka dore ahantu igiye kumeneka. Iriya. Iriya ntabwo ari isosi. Ni iki? Ni design. Iyo ni design y'ameza wa muturage. Azi ko uyu muceri kubera kuryoha umuntu ahita ahuma n'amaso, nabonaga ari isosi iri kumeneka. Ubundi buhari. Ariko mukomeze murate umuceri, rega ntabwo waruta ifi aha. Ngo umuceri ntabwo waruta ifi. Uyu umuceri ntabwo waruta ifi rwose. Sha, nawe uraryoshye pe, nayo iraryoshye. Amaso Twagiye. kuri ekara. Kadukanda umuceri sha. Ubona ukuntu umuceri bawukanda? Kadusi ko bimazeho. Tubisho yatuma ubyibuha cyane. Hindi. Ukabyibuha nka nuza nka akumenya ari we ngunda, ubundi barabeshyaga. Shumi, buri gice cya Wabonye ngunda, uhita ufata ikindi gice cya kabiri cya ngunda. Ukunda umuceri kweri, iyi sorori yose urayiri urayimaze. Nayimaze pe. Mbega we, n'iyi sahani kandi wowe wayiririyeho. Ye baba we, noneho wowe ntabwo ukunda isosi nyinshi. Reka reka, ni gake. Ukunda umuceri mwinshi. Umeze uyu muceri marayika atetse gutya ni itegeko. Reba umuceri ahishyira agasosi kangana gutya. Uraryoshye. Isorori yuzuye akayirisha isosi ingana gutya, sha ndemeye kabisa. Umuntu akiri abona ukuntu wari umeze usa neza. Reba. Oya, Usa umuceri njyewe nawe utetse iwanjye ntabwo nawushakira isosi njye. Unywa iki? Ngenda mu petit score. Itsinda ikonje. Wowe. Petit score niyo. Itsinda ikonje. Nanone abaye. Ntatayibona. Za petit sikoro ziri muri iki gice. Wumvishe ibyo bari kuvuga? Petit Skol ntabwo zihari. Okay, ni amasikoro nini. Ubwo ni sikoro nini. Utana agapapuro. Ntabwo nugera hariya. Buriya utuzi ukuntu buba bwiza kuruta inini. Gutya warawe ukurikirana uburyohe bwawo waturika. Ashobora ntabwo ngenda njya mu mufuka. Ariko umwereka iryo bondo rigiyemo iyo sorori. Garama garama, reba iryo bondo, reba iryo bondo sha. Mama reba, iramwereka. Wabonye ibondo rigiyemo umuceri wuzuye isorori. Ariko narumwe. Ase nk'ubu nyamabonda babu ambonye yavuga ngo.